ibihe byiza kuri wowe wese ukurikiye the hot spot reka nizere ko meze neza cyane reka nshime we wakoze subscribe na utari wayikora reka nizere ko urasiga uyikoze kugira ngo tujye dukomeza kubana hanyuma njye amazina yanjye ni Diane Mahirwe nkuko nabikubwiye the hot spot ni channel uzajya usangaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye tips lifestyle ama fashion agiye atandukanye ndetse tuzajya tuna blogginga niyo mpamvu rwose ngushishikariza gukora subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa hanyuma rero uyu munsi mu kiganiro cyanone tugiye kwibanda n'ubundi ku myambarire amajinga ya isi yabaye nko mudugudu bitewe n'uburyo ikoranabuhanga rikomeje kwihuta nakabuza kuvuga ko abantu bari gukomeza gusirimuka no gukoresha imbuga nkoranyambaga biri mu bibafasha mu gukomeza kwaguka ku myambarire mu kwambara ibigezweho byo sinakubwira dore kubu ikigezweho irwanda ushobora no gusanga no ku mugabane w'Iburayi aricyo kigezweho bitewe no gukoresha imbuga nkoranyambaga kuri bose rero bitewe n'ukuntu bagenda babisangiza ku mbuga nkoranyambaga nk'abakoresha Instagram ubona ko ikigezweho irwanda ushobora no gusanga umuntu uri ku mugabane w'Iburayi yacyambaye kandi ukabona bose barasa neza akaba ari impamvu nyine nk'uko nabikubwiye tugiye kurebera hamwe icyo twakwita umwambaro twavuga yuko ari uwa kera mu gihugu cy'u Japani ariko kuri ubu ngubu ukabusiga yusangana hano muri Afrika none hi Rwanda ukabusanga abantu bose basigaye babyambara kandi byarahereye mu gihugu cy'u Japani uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe icyo twita cyangwa se icyo twakita kimono cyatangiriwe kwambara mu gihugu cy'u Japani mu myaka ya kera aha abagore n'abakobwa mu myaka ya kera bagendaga babyambara ndetse ubundi ngimyambaro ya kimono ikaba yambarwa mu gihe cy'asama dore ko na hano mu Rwanda turi muri sama akaba ariyo mpamvu naguhitemo kukwereka imyambaro wa kwambara twakita kimono ndetse akaba ari naryo zina ryayo no kuva mu myaka ya kera wakambara rwose ukahatambukana umucyo bitewe naho giye hose rero imyambaro ya kimono nkuko ndi kubikubwira ni imyambaro ikunze kwambarwa mu gihe cy'asama cyangwa se mbese ni ya myenda iba yorohereye wambara ku buryo ugaragara neza kandi atari ya myenda iratuma ushyuha cyane ni umwambaro woroshye wambara mu gihe cy'asama kandi rwose ukabusa neza ushobora kwambara ku ipantaro ku ikanzu ushobora kwambara rwose ipantaro yawe watebeje ugashyiraho ikimoni inyuma cyangwa se ukaba wakambara kimoni isa n'ipantaro wambaye ukaba wakambara kimono wagiye kuri beach ku mazi muri iki gihe cy'asama ushobora kwambara bikini ugakubitaho kimoni inyuma rwose ukacana umucyo wakambara kugakanzu mbese kimono n'umwambaro wakambara ku bintu byose rero uyifite yonyine ubwayo ushobora kuyambara ku ipantaro ku ikanzu ku ikabutura mbese n'umwambaro utabujye buri kintu wambara kuko bitewe n'ukuntu twavuga yuko wambara inyuma y'undi mwenda ushobora kubusa neza cyane rwose bitewe n'amabara yayo dore ko ubundi kimono ikunze kubifitemo amabara menshi atandukanye ibituma n'ubundi kunzwe kwambaranwa n'imyenda myinshi itandukanye gusa kimono bitewe n'uko ushaka bitewe n'uko muri wowe umeze kimono hari n'abazambara zonyine bitewe n'uko muri we yumva nacyo bimutwaye ariko nubundi udashoboye kwambara wonyine nakubwiye yuko ushobora kwambarana n'indi myenda ngaye nguko rero reka ngende nkwereka uburyo kimono wawe yambara ukacana umucyo bitewe n'uko ubu byifuza muri isama rero biraba byiza cyane nushaka uyu mwenda wa kimono ukaba wawambara ushobora kusanga mu masoko agiye atandukanye gusa hari n'ahandi ushobora kuhabona bitewe n'uko hari abantu bamwe baba baravuze ati dukora imyenda ya kimono igiye itandukanye akaba rero naho wawuhasanga dore rero ko kimono wayambara rwose ukacana umucyo
nge nguko rero umaze kubona ndakeka ubu ngubu umaze kwihugura cyane ndakeka ubu ni bufite kimono imwe ubu ngubu umaze kubona uburyo bwinshi butandukanye wayambara ukacana umucyo bakavuga ati urano umusirimu cyane n'umusirimu ndetse nababibonye bakaba bakubaza ati wayikuye he gusa nko nabikubwiye ushobora kuyisanga mu masoko agiye atandukanye mu macagu w'ibirimo ndetse no mu maduka ndakeka ibirimo nubwo hari ahantu handi naho baba ba ushobora kuhasanga ikimono iyi ari the hot spot ingena litiane mahirwe kanda subscribe kugira ngo utazayucikanwa noneho nibura umukobwa kanda subscribe cyane rwose wihuse kuko the hot spot igiye kuzajya gufasha kwambara ugasa neza kandi ujyanye ndibigezweho mukomeze rero kugira ibihe byiza imana ikomeze kubarinda cyane.